yuza kugira amahirwe yo kubugira nk'iminota itanu yo kuburi kumwe na perezida umuse wari kumubwira ariko musaba kwiga kwiga yes wari kwiga ikigo kuko ibyo nkora ndacyakeneye ubumenyi bwinshi kuri ibyo nashoboraga kumusaba kwiga hanyuma nkongera ubumenyi muri byo azarushaho gutanga serivisi nziza kuruta uko ubu ngubu nitanga byapfiri he kugira ngo wenda perezida n'ubu niba kumva kuko bisa kose azakumva arakumva icyo wari kumusaba icyo gihe n'ubu wakimusaba byapfiri he kugira ngo wenda ubumenyi bwawe wifuza kugeraho n'ubugeze ahantu byapfiriye n'ubushobozi buke bwo kwiga ngo nkomeze university donc ngire ibimfasha gukomeza amashuri so nacikirije secondaire nyirangije niko kwinjira muri ibyo ngibyo uburyo ntekereza ko bishobora kuzamfasha kwinjira n'ubundi nkakomeza nkazagera ku ntego yanjye ngira ngo wenda twatangiye ikiganiro cyacu none mugatangira mutwibwira amazina yanyu uri muntu ki usanzwe ukora ibiki amazina nitwa Uragiye Peter ni umudriver gahe nk'uko nabikubwiye ntwara abaturisite niko kazi kanjye ndagakunda nakifuje kuba nkiri umwana ariko ngiye nagira inzitizi nyinshi hanyuma ubungubu ndimo ndagenda nkomeza kubyongera nongera skills kugira ngo nzashyikire urwego nshaka kugera wenda twagutumiye hano kuko bitewe n'amafoto menshi twagiye tubona wenda agenda asakara ku mbuga nkoranyambaga no ku bindi binyamakuru bitandukanye na wazenyereka Shanera n'amafoto wari kumwe n'umukuru w'igihugu perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame musa nk'ahantu muri parike sinzi mwahuye mute duhiye iyo shusho noneho utangire utubwire wenda Shanera nawe afite ibyo yari buze kukubaza ariko ngiye ku ruhande rwanjye afite amatsiko yo kumenya ukuntu wiyumvaga utwaye perezida perezida naramutwarahuye naramutwaye ni nawe muntu wa mbere nishimira ku isi nawe naratwaye numvishije ntazi ukuntu meze numvishije ari ibintu binguyeho ariko kubera ko nari nsanzwe ndi trend mu gutwara abaturisite nanone hajemo akantu ko kubona ko nsanzwe mbikora numva namufata nk'abandi baturisite ariko nkumva nanone kubera ko ari perezida nanone ndi gushyiramo imbaraga zirenze kukuna ntwara abandi baturiste byanze bikunze niyo namanukaga kanogo navuga nti please aka kanogo ndakamanuka neza akandi nkurire neza kubera ko numvaga ntwaye umukuru w'igihugu cyacu yakoze byinshi yahagaritse jenoside u Rwanda murareba ahantu rugejeje ibikorwa remezo abanyarwanda ubu bameze neza nta cyizere twari dufite cyo kubaho wenda Shanel sinzi niba ufite ibibazo byo kubaza ikintu cya mbere nabanza kubaza abantu ni benshi badukurikira aha ngaha bari kwibaza ese waba warabigezeho ute wize gutwara bisanzwe wize gutwara bijyanye na turisme ni iki wakoze kugira ngo ubashe kuba wageraho utwara abantu muri iyo navuga ko ari kariyeri urimo nize gutwara imodoka bisanzwe nyura muri otoyikore zisanzwe otoyikore midland 2019 hanyuma icyo gihe naricaye gato ntabwo nari nabashije gukomeza amashuri nyuma yaho nkomeza secondaire muri groupe scolaire ndangaburezi computer electronics ariko kubera ko kuva kera numvaga nshaka gutwara abaturisite kandi niriya modoka itwara abaturisite iyo yanyuragaho narahagararaga nkayitegereza kumva byanze bikunze arizo dreams so hanyuma nashatse amakuru y'ukuntu umuntu atwara ziriya modoka za kumenya ko ugomba kuyitwara ufite icyo ubwira abaturisite ufite aho batwara tourist attraction nza kumenya ko ugomba kuba uzi customer care storyteller mbese ibintu byinshi so ugomba kuba uri multi skills cyane wenda reka tugaruke kuri iyo nkuru iri natumye wenda aka kanya wicaye muri studio za Family TV ni inkuru y'uko watwaye perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ukamutwara turagira ngo wenda utubwire uduhe ishusho sinzi nk'amasaha mwamaranye utubwire ukimara kumvaga ngo ni wewe uri mu mutware mbese dutere tubarire ubundi mutwara byatangiye ubundi byaje ubundi navuye mu Kagera nari ntwaye umukiriya wo muri Primate Safari hanyuma ndagenda nkora game drive nk'uko bisanzwe ndi mu nzira ngaruka ngeze i Kayonza murabizi nyine ko Kagera National Park gaherereye iburasirazuba
numva telefone yarampamagaye hanyuma ntago twemerewe kwitaba telefone dutwaye abakiriya nsaba umukiriya nari ntwaye ndamubaza niba yanyemerera nkitaba telefone nditonda nitaba telefone barambaza bati se Peter ejo wadukorera akagera ntagakora nta kibazo dufite imodoka ntindayifite barambwira bati ngwino ufate ibikoresho ufate fuel ufate amafaranga y'ibyo uzakenera hanyuma ejo uzadukorera akagera dufite abashyitsi bazaturuka kwa perezida ariko nkumva ko abana be n'abashyitsi baje bamusuye bavuga ngo okay ndi trained bihagije ndabatwara nta kibazo ubukeye narahageze baduha amasaha igihe duhagurukira batubwira ko duhaguruka saa kumi n'igice ariko ngeze mu rugo nakira mesaje mbwira ko bitakibaye saa kumi n'igice za mu gitondo ahubwo bibaye saa munani so arambwira bati urahura n'abandi saa munani kuri Kigali Marriott Hotel imodoka ubwo ako kanya nahise njya kuyogesha saba nari nabyutse njya gufata imodoka hanyuma njya gufata imodoka abona nayogesheje njya Marriott mpura n'abandi twari abadriver guide bagera mu munani twese dufite imodoka z'ubwoko bumwe hanyuma batubwira ko tugiye kujya mu kigo cya gisirikare Gabiro checking bumva nyine umunyacyubahiro nyine nawe urabyumva agomba bakibabwira noneho wenda tukiri aho bakibabwira ko murangi Gabiro kugira babasake uko bisa kose wumvaga ugiye gutwara abantu baturutse kwa perezida ariko sinzi niba wari uzi ko perezida Paul Kagame araza kuba ari nta nubwo nabitekerezaga numvaga ko ari umuntu tutazahura n'ikindi gihe nta naho twahurira bakibabwira rero ngo bajye kubasaka ari mba mutima wigeze cyangwa se ibyiyumviro byigeze bikuzamo noneho ngo utangire kumva ko perezida ashobora kuba ari buze muri abo bantu ntabwo nabitekereje numvaga ko n'ubundi ari abashyitsi ariko noneho nkabona abantu benshi barimo baducekinga ni Republican Guards avuga maybe birashoboka hashobora kuba turi buhahurire ariko nibura aratwarwa n'abandi bantu cyangwa se abasanzwe bamutwara umutware numvaga ko bitashoboka murahageze rero turahageze baradusatse bamaze kudusaka ariko nkabona ifite imodoka ifite isuku imodoka ikeye ukurumva kumutwara ntabwo ari uko mvutse vuba umwana w'ejo bundi ntabwo ari uko ndusha abandi ubumenyi basanzwe babikora ariko imodoka yanjye yari isukuye hanyuma bamaze kudukorera checking baratwakira ndetse baratuzimana tumaze dufata breakfast tumaze gufata breakfast saa munani zarenze twadrivinze twagiye Gabiro twageze saa kumi saa kumi n'imwe gutyo twinjira mu kigo cya gisirikare baradusaka so ubwo icyo gihe byari bimaze kuba nka saa moya noneho bamaze kudusaka bamaze no kutuzimana turatsimbura turagenda baduha buri modoka bayiha umuntu abashinzwe umutekano nanjye njyana n'umwe mu bashinzwe umutekano turatwara rero tujya mu Kagera ubwo mu Kagera birumvikana wenda shanera kireba nicyo kindi kibazo ari buze kukubaza gusa ngiye icyo mubaza noneho mwageze mu Kagera imodoka nta bantu barimo mutarabatwara kugeza ubwo mutarababona baje bate noneho kugira ngo buri wese bamubwire ngo uratangira gutwara uyu n'uyu imodoka yawe noneho igezemo perezida ubonye ko ari perezida uratwara imba mutima byari bimeze ute mu mutima wawe ya ubwa mbere kugira ngo ntangire ku expectinga ko perezida ari buze tukimara kugera mu Kagera nagiye mpura n'abantu bakomeye generals ndavuga nti rero nta kuntu abantu bashinzwe sekirite gutya ikomeye bashobora kuba bari ahangaha byanze kuze perezida atari buze so nagiye kubona mbona aho twaparitse badusabye guparika mbona helicopter iraje helicopter ya gisirikare irarembinze ahantu mu kibaya twari turi iza gucekinga hanyuma ari nako bakomeza batwogana izinga mu parike hariya navuga ntibyanze bikunze ubanza ngiye kubona umukuru w'igihugu hanyuma helikopita ariko noneho ntabwo yaje mu mukuru w'igihugu agataho wari utaramubona hose najyaga mubona gukurikira kuri tv kuri interineti mukurikira nari ntaramwegera cyangwa mubona nyine mu ma speech atandukanye mu mateleviziyo ariko nari ntaramwegera na rimwe ubwo rero muraparitse wenda
areba neza kibazo yarenda kuko bazakamuzi biranya dore ko ngiye nakubonye buriya kwa nakubonye ifoto ya gose kumwe na president ahita nibaza turi umuntu ubuye na president bakanifoto zajya president none byemejwe ko ari buze mu modoka yawe tugakinyuma gato helicopter yaraje ya checkinga ya gisirikare imaze gucekinga isubirayo of course it's about communication hanyuma mu kanya munyuma hagati nk'iminota 40 zigaruka rebyiri imwe nanone ya gisirikare ya sécurité ni ya president so aho narindi umwe mu bashinzwe umutekano arambwira ati fata imodoka yawe uyihanagure ukuremo buri kimwe cyose amazi utuntu twose ibe iri clear aranamfasha hanyuma mfata akayesime ndongera ndihanagura neza akavumbi kagiye kajyaho nibwo umwe nanone mu bashinzwe umutekano yambwiye ati wowe ntabwo uri butware perezida ndamwitwarira cyangwa se usanga mutwara mutware okay ndavuga nubundi ntabwo ni expecting ko ndahura nawe nawe kuba mubonye birahagije ndavuga ni nta kibazo so barambwira ati genda wicare muri za modoka ndagenda nicaramo ariko noneho nyuma gato imodoka yanjye babayihaye undi muntu njyewe nsigara muri izo modoka nyuma gato akimara gusohoka muri helicopter ndamubona yambaye rinete yambaye ingofero ubona uko atambuka ndavuga that is this is his excellence hanyuma umwe mu bantu bashinzwe sekirite abamurinda umwe naramubwiye nti imodoka yanjye bayitwaye arambwira ngo ninde yitwaye ugende uyishake hanyuma ndagenda ariko nigezeho nanone barambwira ngo jya muri iriya modoka njya mu yindi nsangamo nanone umwe mu bamurinda arambwira ati icara hano undi nawe aramubwira aha uwo nguwo nahagurukemo ahubwo ajye hari ubwo perezida nawe nibwo arimo ajya ku yindi modoka hanyuma nkihagera gutya numva barandembuje mu binotwari hanyuma ikibazo ndavuga aho ngaho urumva ko abantu bose bari bameze nk'aho barimo babona badasobanukiwe nyine byabaye byinshi kandi urumva n'abantu basanzwe bari kumwe nawe hanyuma wowe bwa mbere umubonye wumva ushaka ikibazo ufite gutwara ntabwo byakugoye ubwoba ku mutima urumva umuntu ubona umuntu ufite icyubahiro kingana kuriya umuntu wakoze ibikorwa bigiye bitandukanye umuntu uhagaritse jenoside sirebera umuntu mbese ugejeje aho u Rwanda rugeze yatangiye guharanira arwana urugamba nyirakana ntanatekereza ko mbese wakoze ibintu byinshi numvaga ko ntanamwegera ntashobora no kumwegera wenda umuntu yagira akabazo k'amatsikaho ari weho na perezida ajya kuba perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ninde wabanje kwinjira mu modoka bwa mbere perezida niwe wabanje kwinjira mu modoka bwa mbere byumvikane kwa Musanze ukinjira mu modoka rero ugasanga harimo perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame byagenze ute waramusuhuje niwe wagusuhuje duhe iyo shusho umwe mu bamurinda yarandembuje arampamagara ntangira kwibaza se buriya iriya modoka of course iyo nazanye bayinyatse bampaye indi ntaherukaga gutwara naherukaga kuyitwara nko mu mwaka nko mu mezi atandatu ashize sinaheruka kuyitwara avuga se iriya modoka ni inyatsi iri bwake ese nishyiramo giya imodoka iri buyakire ese ninkandagira umuriro imodoka iri butsimbuke ndavuga ntari uko byagenda kose ndakora ibyo nsanzwe nkora ndagenda ndasuhuza barikiriza wasuhuje gutya navuze ni hello barikiriza ni Peter by'amahirwe ikintu cyamaze ubwoba nasanze umushyitsi mukuru yari afite hari n'abandi benshi bari kumwe ari nacyo cyatumaga dukenera izo modoka zose n'ibikoresho amakamera amastand tripod byari byinshi so nasanze twitiranwa mbuze Peter nawe perezida ahita aseka aramwenyura aravuga ati do we have two Peters in the car so ubona ni abantu bakuri intwari abaturiste bamaze ubwoba baramwenyuye ndavuga ntitunda ngiye kwitwara ndavuga ariko ibyo aribyo byose ubwo ngiye kuyitwara abantwaye mu mukuru w'igihugu akanogo ndajya nkamanuka ise amasegonda 10 akandi ahantu najyaga nyura nihuta ntibikibaye
kugira ngo wamanze kumubaza nanjye nkamugarukaho nyuma. Hanyuma ikibazo ngiye mfite cy'amatsiko watubwira ari iyihe mpamvu bahisemo Peter kugira ngo itware imibuzo. Ntabwo mbizi, ntabwo mbizi ariko buriya izi excellence ni arajijutse, ni umuhanga buriya wasanga yarebye uko nambaye akabona nambaye naca buriya hari ukuntu ugomba kujya muri mu ishyamba kugira bitewe n'ibyo ugiye kureba, urugero ugiye kureba inyoni, ubu ntabwo ugomba kwambara umweru cyangwa umuhondo kugira ngo icyo wagiye kureba utagikanga kikiruka. Ngira ngo wenda ku mafoto abantu barimo bagenda babona nuko imyenda wari wambaye icyo gihe nayo wambaye ukwende peste rwose nabonye ntakimuhe ejo nari ingofero ari rora oya ntayiriho uretse umukandara niho nahinduye n'ibindi ndabona inkweto niko zari zimeze isaha nayo sinagira ngo noneho wenda tugaruke gatoya sinzi igihe wenda mwamerangira perezida nawe cyo uri buze wenda kugiriranya tubwire ni igihe kingana iki urinjiye mu modoka usuhuje perezida na Peter inshuti yawe usanzemo bazina wawe ku basanzwe batwara imodoka umuntu yatagira ubwoba cyangwa umuntu yatangiye ubwoba bwamugezemo no gukata kontaki hari ubwo bigorana tubwire noneho twinjize mu gikorwa urafunguye imodoka genda ashaka igikorwa ku kindi ufunguye imodoka demarage ntiyanze nafunguye imodoka kubera ndi umugabo muto ngende muto intebe ndayegeranya hanyuma ntangiye kwatsa numva ko ntakisa nitinzemo gake ariko ndavuga ati subu noneho iyi modoka ko ntaheruka kuyitwara none byaba bigiye kumberaho iyi modoka ntigiye ariko ngiye kumva numva moteri irabyakiriye iraka hanyuma nkora ibisanzwe gukora ibisanzwe mu rugendo sinzi wenda uraza kutubwira bimwe mu bice mwagiye mugendana na perezida musura ariko imodoka irahagurutse mudu yari imeze ute mu modoka mwagiye muganira na perezida wagiye uvuga ati nyaboneka mana sinjirota bingeze oya bakimara kumara ubwoba natangiye kumva ko twabaye inshuti ntangira noneho kumva ko nkwiye no responsibility zanjye noneho ntangiye kuzitunganya ntangiye niba tugeze ku nyamaswa nkavuga nti iriya ni inyamaswa iyi cyane perezida yuko ajya azisura akambwira ati bwo mperuka narabyumvise nibyo tukagenda tuganira bisanzwe ndetse ndibuka ko hari umukobwa inyuma wavuze ko ashaka biswi batuze bazana biswi perezida niwe wafashe iya mbere ashyira ku ipurete aradusavinga ku buryo yansavingaga ntwaye ariko kubera ko nari bize na giyazi akajya ameza biswi ati teke mo wakwanyongera noneho ngo yashyire umutwe w'ishati wumva ngo umeze ute kuko ndumva ari ibintu wenda ku muntu umuntu wese uzi urwego rwa perezida noneho byongewe perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame akaba kugeza ubu ari we unayoboye umuryango wa Afurika yunze ubumwe ni umuperezida ngira ngo ufite ijambo ku mugabane wa Afurika no ku isi muri rusange kubera kubwira agati teke nk'uko wenda nanjye kuvuga nk'uko nanjye nakubwira cyangwa kumwisanzuraho cyo kumva nawe akwisanzuyeho wabyumva gute numvaga ndibwongere kuba Peter ngeze mu rugo icyo gihe numvaga ntari Peter wenda ni nko mu rugo ndi kurota ndibuze kwikangura nkasanga nari ndyamye wenda Chanel ategura n'ikindi kibazo ngiye ku mafoto nabonye tubwire mwavuye he mugera hehe ibikorwa by'ingenzi mwakoreye ni ibihe kugira ngo ngenze ko kubaza ku kibazo cy'amatsiko ubwa mbere yabanje gutwara hanyuma yes perezida ubwa mbere yabanje gutwara atwaye ariko ngenda nicaye inyuma ye ku buryo ndibuka n'isazi yaje yazamutse ku ntebe gutya igiye kumuruma ntere kumwe mu bamurinda amubwira nti please iriya sazi ni muruma of course umuntu uyoboye igihugu niyo burya niyo akantu ka muderanja byanze bikunze igihugu cyacu cyaba gihungabanye yari isazi imeze ute si ku isazi tete flies zimwe ziba mu Kagera ntabwo zitera indwara ariko iyo ikurumyira kubabaza kubera zamenyereye kuruma ku mbogo iyo irumye rero umubiri w'umuntu iramubabaza noneho mbwira umwe mu bamurinda nubwo iriya sazi ni muruma iramuderanja arambwira ati gikubita ukica nje ngikubita urushyi hanyuma nagikiragwa hasi ndagikandagira ubwo muragiye rero na perezida mwasuye nanone umwe mu bamurinda aravuga ati si uyu mugabo tumukuremo aramubwira ati perezida aramubwira ati please let him stay kuko nari close nawe hanyuma aratwara tugera twatangiriye mu Mohana play ni ikibaya kiba mu Kagera kiriho n'igishanga dutangira tureba hippos hanyuma tugarutse inyuma nibwo noneho
bampaye gutwara hipozibi pri wenda tudishusha aho bamuzireba abonaga bimeze ute mwarasohokanye na urasohoka oya ntabwo ntabwo twasohotse kuko hari modo hari binoculars kandi iri ari pariki anytime ikintu cyaza kinyamaswa yaza yasaze ipo ishobora kujya kurisha kaze yirukanka so kandi dufite binoculars bakoresheje binoculars Peter afite drones zafotoraga barakameraga ibintu byose hanyuma tukiri aho ngaho ese byagendaga gute kugira ngo umuhinduranye niwe wabikwibwiraga ko agomba gutwara cyangwa n'abamushinzwe n'abamucunze abamurinda niba bambwiye ati ngaho ujya gutwara ukijya gutwara sinzi wenda kubazi imodoka kereka niyo modoka niba idasanzwe ariko ku mamodoka menshi dusanzwe tuzi ese yavuye mu mwanya we yari arimo murasimburana cyangwa hakurya yayice yavuye mu mwanya we yari arimo turasimburana noneho araza nawe yanyicara inyuma Peter Greenberg nawe agira uruhande rwe twaherutse ari wewe watwaye imodoka bwa mbere mu kigo ni ukuvuga baguhamagaye ngo ino mu modoka ari we utwaye wasuhuje ari wirimo oya nasuje barimo aratwara aranjyana angejeje aho ahantu twarebaga hipos turagaruka gato tugeze tugarutse hahandi twahagurukiye nibwo bampaye kumutwara hanyuma kumva utwawe na president umva numvaga rindi sindimo nabona nta nubwo nabyiyumvishaga nakubwiye ko numvaga ndi kurota ndi buze gukanguka nkasanga atari ubusanzwe se waruzi ko wenda president asanzwe azimutwara imodoka cyangwa waruzi ko ya nari mbizi akenshi na kenshi aje atembera nagiye mu baturage akagenda yitwaye abenshi hari igihe twamutegerezaga no kuri dodani kugira ngo tuze kureba ko kuko ari utwara igihe bagabanije umuvuduko urumva aho ngaho ni nkaho azi kwitwara kandi afite n'abamuri watubwira ni iyihe mpamvu ko numva ni inyamaswa zizi asanzwe ajyayo mbese wari uriyo nka deko yewe nari ndiyo nk'umuntu uri butware abashyitsi bazanye bw'amahirwe mbona amahirwe akomeye cyane mbona na perezida arahari ubwa mbere utwara niba nibuka neza ku nkuru turimo kuganira tubibutse ko turimo kuganira na Peter akaba kugeza ubu turavuga ko ari umustar ukomeze cyane kuko ari mu bantu batwaye perezida nawe akamwishyura kuko nawe yaramutwaye ikintu turi kuvuga noneho Peter dutangira inkuru ni uko winjiye mu modoka ikajya perezida yari atwaye hanyuma wari wicaye inyuma yeye noneho ku nshuro ya kabiri ugiye gutwara perezida wicaye imbere na perezida yicaye imbere oya perezida yahise aza aho nari nicaye na Peter Greenberg asubiye inyuma imbere nari nicaye njyenyine batwara tugiriyemo noneho ukuntu watwaye umuriro fora umugenda kumanura bakimara kumara ubwoba nyimara kwivuga ngo baramwenyuye natwaye nk'uko bisanzwe ariko noneho nyine kubera ko nk'uwo mukuru w'igihugu aya abashyitsi be nkajya akanogo nitonda nkitonda ku buryo nkambuka ngatinze ariko nkakambuka neza ku buryo twarangije akambwira ati wakoze uri umudriver mwiza nuko byagenze ngira ngo noneho hanze wenda kuri mwavuye kuri hipos muvuye kuzireba ku mafoto aho ugaragara bigaragara ko wifotoranyije na perezida Paul Kagame ndetse mwegeranye cyane bidakunze kuba ku bandi kuko abandi bo nibura bafata selfie ya kure ariko ubona we ko agufasheho munegeranye ninde wasabye ndi kubifotozanya wenda birumvikana ni wewe ariko tubwire ujya kubimusaba wumva gumeze ya ntago byari binyoroheye kumva ko ndi buze gusaba umukuru w'igihugu numvaga n'ubundi nubwo namutwaye ariko ngifite ako koba ko kuvuga ngo najya kumusaba ifoto so narahindukiye mbaza Peter Greenberg nti nabatwaye ariko ni amahirwe akomeye ni amahirwe ntigeze mbona ntekereza ko ntazongera no kuyabona ni rwose nasaba ko nagira ifoto n'umukuru w'igihugu afata akaboko aragenda ashyira perezida aramubwira ati Peter dore nguyu arashaka kumwifotozanya perezida aremera tukiri aho ngaho watubwira nabwo atubwiye abashyitsi biwe aho nabahehe nabikiye igihugu abashyitsi be nabo baturukaga muri Los Angeles Peter Greenberg ni chief editor wa CBS hanyuma yari afite n'abandi bantu benshi bakorana niyo mpamvu twari dukeneye imodoka hakeneye imodoka nyinshi n'ibikoresho byabo ntaho ntekereza ko baturutse baramushyiriye turifotoza ndetse nkumva ndi kumwegera n'ubundi nabwo ndi kugira koba ariko asa n'unkururamo gato ku buryo ubona ko ifoto yari kumara ubwoba agukurura wumva gumeze uti
presse d'arabukuyete gira hino twifotoze umwana wa watwaye neza yabaga ngize amahirwe kuko iri foto igiye ni bene bake mu Rwanda bapfa kuyibona no kwisi bayishaka so numvise nishimye turagira wenda ngutubwire bafotora bafotora buryo bari gufotora abafoto umuntu wese agira ukuntu gifata akavuga ati ngiye gufata poster ngiye kugira ute hafotowe nk'amafoto angahe niba wibuka neza poster wewe warufashe iri cyangwa nubwo amafoto navuga bafotoye na tatu kuko niyo babashije kunyohereza ariko ntabwo nzi burya mu fotografe ari yawe yafotoye amafoto menshi akaza kugana cyuzinga ariko yo nzi na tatu gusa hari ibindi bikoresho bya ba Peter Greenberg byo byafataga ama videos nabo baranafotoye uretse ko bazabisohora nyuma y'amezi atandatu wenda umuntu ashobora ngiye nshobora nibwo bishobora kuzangira aho ariko proje baracyayikora bagufotora nyine tubwire duhe mudumba gufotora arahagaragaze na perezida wenda nuko atari ari ibikoresho bigezweho atari nka zayashika bavuga ati atansiyo bagufotora we na perezida umva kumeze ute mbere y'uko umurabyuza arito bit mfite aga skills gato mu gufotora numvaga n'ubundi ni bafotora nyine ifotira bije ariko kuba nari wibona so nibwo naje ko gufata contact z'umuntu wadufotoye ndamubaze se please waza kuzampa aya mafoto aranyemerera ati fata nimero yanjye uraza kumbaza nageze mu rugo nka saa tatu ndamwandikira kuri WhatsApp arazimerereza numva nishimye avuga nti that was my dreams I'm done ifoto imaze gusohoka barayihanaguye nkuko dukunda kubivuga cyangwa se isohotse mu buryo bwo kwizereza kuri soft copy tubwire ahantu hambere wahise uyisharinga tuvuge wenda niba ari urubuga rwa mbere ahise uyishyiraho cyangwa umuntu wa mbere wahise uyereka ahantu hambere ahise wumva kumeze ute niyo uyirebye gutya muri telefone yuzuye na mbere ahise nyishyira kuri profile WhatsApp yanjye nyishyira kuri profile Facebook ngira ngo kugeza n'ubu ntiravone kuko njya mbireba cyane ndabigenzura nkabona zishyiraho amashyiraho yanditse ntabwo bishoboka ntayazi uno muntu wa mbere wakubwiye cyangwa amakomenti wagiye wakira ukimara gupostinga ifoto uri kumwe na perezida wenda umuntu wa mbere yakubwiye muki umuntu wa mbere yarambwiye iyo ni photoshop ntabwo yashoboraga kubyemera ntabwo yashoboraga kubyumva byaragoranye kubisobanura ko nkanjye umusivire umuntu utari uzi ko yahura na perezida yatwaye perezida gute se ntabwo byumvikanaga wenda gatoya sinzi ufite telefone hano oya telefone wawe yasize kubwo impamvu z'umutekano cyangwa se kubwo impamvu zo muri studio gusa wenda muri telefone yawe iriya foto hari abantu bajya batinya kubura amafoto wayisevinzemo kangahe ku buryo bwa tiyi foto sinzi isevinze kuri imeri kuri telefone bashobora no kuyitwara ariko hari ku mushoho kuri imeri hari ahantu zibitse nakora rero mufata ifoto bayisubiza uko bisa kose wenda jamera turimo tugenda turabona wenda no ku musozo Peter wenda nko ku bantu bakunda gufata telefone yawe akabrowzinga akagenda muri yari amafoto hari urayibaho ngo agere ibyo yikubazaho ariko nyine iyo hari umuntu yirabutswe ifoto arambaza wowe bite byawe ubu ni wowe na perezida gusa ariko nyine bagakomeza kuvuga ko ari photoshop ntabwo abyemera neza cyangwa wenda turimo turigenda tugana ku musozi wenda njye ngana no ku butumwa bwawe ku giti cyawe wenda bwite nk'umuntu watwaye perezida uko bisa kose icya mbere cyari ikinyabupfura niko mbitekereza nubwo wenda tutazi ibyo bagendeye ariko ni nacyo nacyo cyari icya mbere tujya ngo duhe umwanzuro w'urwo rugendo wumve tubwire wabonye perezida ari umuntu umeze ute wabonye perezida nk'umuntu wenda utinyitse uko bisanzwe wabonye perezida nk'umuntu usabana umwanzuro w'urwo rugendo rwanyu ubutu mwakuyemo muri make njyewe perezida ni umuntu usabana ni umuntu ukunda abaturage be ntabwo yaba ari umuntu udakunda abaturage be ngo mbe mfitanye ifoto nawe cyangwa abe yaremeye ko mutwara umusivire urumva iminsi ine twamaranye iminsi ine umunsi wa mbere niwo namutwayeho indi minsi twari turi kumwe n'ubundi dushobora kuba twegeranye muri metero eshanu muri metero ebyiri ariko ni umuntu ukunda abantu ni umuntu usabana hizi hambo tukiri aho ngaho ndakeka kuba waragize ku rwego rwa perezida ni ukuvuga ngo ni uko waherekeye utwara imodoka
mu gutwara kwawe ntabwo wibazaga ko watwara umuntu ukomeye nka perezida ese ni iki kintu wabwira abantu ikintu bakurikiza ikintu bajya bakora kuko ntabwo buri gihe twakora ikintu twiteze ikintu gikomeye cyane ikintu nabwira abantu ni uko ikintu ukora bisaba kugikunda ukagikora neza ukakinjiramo neza ukagikunda ibyo ukora ukabyitaho abo utwara ukabitaho ibyo uko wambara uko witwara byose ukagenda ubyitaho kugeza iyo ngira ngo wenda Peter tunagana no ku musozo we wagaragaye wenda mu murimo wo gutwara imodoka n'abandi bakora indi mirimo rusange wari ubikomeje ariko ndagira ngo wenda ubigarukeho cyane bishimangire hari inzozi z'umuntu yiyumvamo ku giti cye hari n'icyo bita bakunze kwita mu cyongereza ngo passion kuba wakunda ibintu hari umuntu ukunda ikintu wenda akavuga ati yabona nawe opportunity nyinshi ibamo agahita akireka amahirwe ubanza adahita aza ako kanya kuri weho experience ni iyihe ntabwo ari uzikuzabona perezida ntabwo nari nzi ko nzamubona ndetse byanaciye no mu nzira nyinshi kugira ngo mbe nakwicara kuri iriya modoka nyitwara ntabwo ari ibintu nashatse umwaka umwe n'itatu n'itanu ntibyo nyibona byarangoye ariko ndabirwanira ndabiharanira ku buryo nabo bagira iriya modoka n'itwara ndatekereza ko nzabona ibindi byinshi ariko n'ubundi urugendo ruracyari rurerure ngomba kwiga nkakomeza nkongera ubumenyi ku byo n'ubundi nkora kandi nzakomeza kubikora ntabwo nzabireka hanyuma Peter tukiri aho ngaho kuva ubwo wamaze gutwara umuyobozi w'igihugu navuga ko urumva bimeze bite urumva uzabivamo cyangwa se uvuga ati aha niho ubone aho ugomba kuzakomeza mujya mwara n'abandi nzabivamo ahubwo ugomba kongera ubumenyi ku buryo nzarushaho gutanga serivisi nziza Peter turagana ku musozo turi wenda wabonanye na perezida waraganiriye hanze ho gato hari ikindi gihe yigeze kubwira oya ntabwo twaganiriye hanze ho gato twatandukanye muri iyo minsi ine umunsi wa nyuma umunsi wa mbere twawutangiriye mu Kagera uwa kabiri tukorera mu Birunga tugera ku Gisenyi umunsi wa gatatu twawusoreje Nyungwe ngira ngo uko bisakoze perezida mwabanye igihe kinini hejuru y'uko ayoboye u Rwanda na Afurika muri rusange perezida kuri weho ijambo nange kuvuga nk'ijambo rimwe ikoresha amagambo yawe ku giti cyawe tubwire perezida we wiboneye na perezida koko uyoboye muhuze na politiki no kwa mubona perezida ukuntu namubonye akwiriye kuyobora u Rwanda ntabwo ntekereza ko nta n'undi muntu watuyobora uko yayoboye u Rwanda uyakuye mu makuba u Rwanda rwarasenyutse rwarambaraye hasi u Rwanda ubu ngubu abantu barimo bameze neza ubundi agihagarika jenoside nta imisozi nta bantu bari batuyemo u Rwanda rufite amazu meza abana bariga neza amashuri meza icyo gihe twigiraga munsi y'ibiti rimwe na rimwe ukajya ku ishuri ugahura n'imbwa yirukanka imaze kurya umuntu dead body nyuma ya jenoside ukabona ko nta kizere cyo kubaho ariko ubu ngubu u Rwanda urabona ni u Rwanda abantu bishimira umuntu arahagera ukabona aratekanye akavuga ati wow u Rwanda it's so beautiful koko ubona perezida cyangwa mu myaka ishize nibwo abanyarwanda babagaragaje ko bashaka kongera kumutora ndetse banabigezeho kuko byaragiye bamutoye mu matora kuri we perezida yari akwiye kuba perezida w'u Rwanda niyo n'ubutaha yakongera ukamuha n'ubundi butaha akongera ukamuha uretse no kuba yarabaye perezida n'ubwo akaba ari perezida n'ubutaha yakongera ukamuha kuko u Rwanda aho rwavuye n'aho rugeze niwe uruhagejeje biragaragara nkanjye amakuba yabaye nyareba n'ubwo nari mfite imyaka itandatu ariko nararebaga iyo sura ubwo buzima ndabwibuka so perezida amerita kuba perezida w'u Rwanda nta kintu cyane kibazo kindi wamaze ngira ngo wenda Peter aya ni amateka ku giti cy'umuntu wenda ku giti cyawe hari impano wumva uzabyandika ya nimara kongera ubumenyi ngize amahirwe nkakomeza kwiga ariko ndatekereza ko nzagera kuko ndagerageza gukora cyane ari byo mparanira ya nakandika igitabo ku muyobozi wanjye ukuntu umuntu ahagarika jenoside uriya kandi ufite imyaka itandatu uri mu cyaro deep mu cyaro
cyo hasi ukazamuka ukazahura na president wahagaritse genocide mu myaka 20 n'itatu ishize kongera na president wa Afrika ukongeraho ko none hari president wa Afrika niko navuga so ni ibintu byo kwishimira cyane gitabo buri aho bazakita ngutse cyangwa bazakita ndumva nabo gukopeza kazakita imisi ne uri kumwe na president ushobora kubicyita ko nzareba neza ariko ngomba kubicyita kigirira akamaro abandi bantu kigirira urubyiruko akamaro kibereka nubwo wanyura mu buzima buruhije nubwo wava kure ariko wagera n'umundi n'ahandi kure wahura n'undi muntu ukomeye cyangwa se wahura n'uwo kugiriye neza ufite akabazo k'amatsiko sinzi niba warigeze usezera perezida ajya kugenda wamenyereye yagendeye ya akimara tukimara gufatira foto byari iminota ya nyuma yuko urugendo turusubitse tuzakomeza urundi rugendo ku bukeye ariko ku yindi minsi ikurikiye ntabwo nabashije kuba namwegera ngo tuganire ngo tuvugane cyangwa se mukore mu biganza icyo gihe yahise asezera hanyuma aravuga ati good you are a better driver nayo ndavuga kubera ko nanjye yari yantwaye kandi umuntu utwaye ni umudriver yabaye umudriver yacishije bugufi nubwo ari perezida nayo ndavuga ati you are a better driver too nyuma ndamusezera nawe aransezera wenda biyitse byumvikana kuko mwese mwamutwaye imodoka zigera nko kuri eshatu wenda hari n'abandi bashoferi bagenzi bawe bari batwaye iyo zirindwi ukimara kuvayo nk'umuntu watwaye perezida inkuru yahanzeho byabimeze ute muri abashoferi inkuru nyine baravugaga se akana kaje ejo bundi barandusha ubumenyi ndabizi ndanabyemera nkwiriye kubigiraho ati akana kaje ejo bundi muri indasitiri gatwaye perezida gute ntabwo rero babyumvaga neza ariko abo byabaye turi kumwe barabibonye niko byabaye ndetse na bamwe nkimara kwifotozanya nabo bahise bamwe batinyuka barajampinga baraza nabo bafataga ifoto nkaba ndumva ari nk'abatatu nabo batatu abandi batatu twari turi kumwe nabo bafitanye ifoto na perezida wa repubulika akagusha wenda nuko igihe yankoraga mu yari ari kunkora yankoze mu biganza bo wenda bari bahagararanye ariko bari bahari yagukoze mu biganza wumva hameze ute ha perezida n'umuntu wabashije kumukoraho numvaga ari igitangaza tugereranyirize wenda wumve nari ngiye kuvuga ngo hari ibiganza by'umuntu byoroshye igitangaza abantu iyo bategeye bavuga bati se wageze mu rugo roga ariko urugo ndoga ariko nkavuga ni ngo nakoze mu ntoki za perezida buriya uko byagenda kose hari igikorwa nakoze ngira ngo hari ikindi kibazo wabona niba nta kindi kibazo wenda Peter tugeze kuri wa musozo ariko ni wa musozo nyine uba ugomba kuri umuntu wakugize umusitari mu yandi magambo ariko by'umwihariko umukuru w'igihugu umukuru twese u Rwanda rwose na Afurika n'isi muri rusange byemera turagira ngo wenda dusoza ari inzozi ariko warashaka kumusaba icyo gihe ariko utabonye ayo mahirwe yo kumusaba n'icyo wasaba perezida wa repubulika ni ukwiga nta kindi nkwiga nkanonosora ibyo nkora nkabikora neza ku buryo naba umuntu ufite icyo amariye tourism muri East Africa ubona yabiguha yes of course hakisa ubushobozi bwose bushobora kubiha uramutse wize nyuma we wazagororera abandi ariko mbona ari byo by'ingenzi aba ugereranije u Rwanda gato turacyari muri industry ya tourism turacyari inyuma gato ugereranije n'ibindi bihugu bya East Africa ugereranije na Kenya nkagereranya na Uganda so ikintu nakora nyuma yaho nuko nafasha urundi rubyiruko ama training atandukanye bakamenya guhanduringa abaturisite ku buryo umuturiste aza mu Rwanda akavuga wow I have to come back next year I have to come back kubera ko tourism ifite akamaro niyo ubona ko it moves money from one place to another niba umuntu avuye hano asiga nkagura fiwe na amafaranga asigaye nkajya mu birunga wa muporteri umutwaza nanjye ubwanjye nabayeho umuporteri yabayeho ndetse na wa mwana w'umuporteri yize ukabona ko tourism nta n'ikindi kintu gifasha abaturage nka tourism ubona ko na perezida yishyizemo ingufu cyane tukiri aho ngaho ese uramutse ugeze ayo mahirwe kuba yakwiga bigeze aho ngaho urumva wabibafashamo gute washinga amashuri wakora company wajya ubaha wagikora ama trainings ya natanga trainings kuko urubyiruko rurahari rukeneye akazi kandi akazi karahari nkuko nabivuze
barahari baratekereza ko akazi kabuze ariko imitangire ya serivisi muri tourism mu hoteli muri tourist attractions hari dufite ingagi ariko hari ibindi bikeneye gushyirwamo ingufu inyoni turazifite ibiti dufite ibisimba bitandukanye ibinyugunyugu ibi ibintu byinshi cyane bikeneye abantu babihugurirwa kugira ngo babigiremo ubumenyi babisura kubera ko abantu bakunda bitandukanye ushobora kuba ukunda ingagi uyu nguyu akunda inzoka ushobora kuba ashobora kuba akunda imparage ashobora kuba akunda agasumba shyamba ashobora kuba akunda ikinyugunyugu gifite amabara meza so uwo muntu rero akeneye kuza hanyuma ukamuhanduringa nk'umuntu ukunda icyo kintu ufi gifiteho ubumenyi agakora research uko byakagenywe hanyuma amafaranga asize agafasha igihugu agafasha abaturage muri rusange ugira ngo wenda ubukerarugendo ni kimwe mu bigize ubukungu bw'u Rwanda ubukerarugendo bwatumye uhura na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame sinzi ukuntu ufata isekiteri y'ubukerarugendo isekiteri y'ubukerarugendo ni nziza nawe urabizi ahantu henshi wagiye utembera ubona wiga ubuzima baravuga ngo ubuzima iyo udatembereye ubuzima ni paje nyinshi iyo udatembereye usoma paje imwe so rero gutembera birigisha bituma mu mutwe uhumuka no mu Kinyarwanda baravuga ngo akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze ngira ngo wenda Peter twemere tugushimire cyane kuba wari witabiriye ubutumire bwacu bwa Family TV natwe wasajya twemere tugiye gutanga tugana ku musozo ubona habura iki kugira ngo urubyiruko rutekereze nkawe urujya mu bukerarugendo mu yandi magambo ubukerarugendo hari igihe buragoyemo hari igihe abantu batekereza ko umuntu wananiwe imibare umuntu wananiwe iki ngo namujyanye ngo kwiga ngo tourism ngo niyo yoroshye ariko ntabwo ari yo yoroshye niba umuntu aje ashaka kuzamuka ikirunga arabikeneye ariko turajyana mugezeyo making sure ko ikirunga yakizamutse yagezeyo akagaruka amahoro azagaruka avuga azagenda ku isi akavuga u Rwanda wow that's a beautiful country beautiful people batwitayeho customer care so ukabona ko ufite ubunebwe ntabwo ushobora gukora tourism urabona ushobora kubyuka kare saa kumi abantu babyuka bakazinduka saa cyenda ni bake saa saba zanjye so ni bake bafata umwanya nk'uwo bakazinduka bavuga atari ko wajya gukora biri kuri discipline ho Rwanda mu bukerarugendo bitoroshye kujyamo kuri indisipurine oya ntabwo bishoboka kuri indisipurine ntabwo wakora ubukerarugendo ikintu cyose nta kinyabupfura ntabwo ushobora gukora ubukerarugendo Peter nyemera gushimire reka tubishimire cyane nshimira n'uwo mukobwa mwari kumwe ngira ngo rwose mwabyiyumvishe mwabyiyumviye kandi ni ubuhamya bwiza cyane ntitwatwiri kubarirwa inkuru nziza cyane ni inkuru ya Peter rero akaba wanyibutse irindi zina ariko wiragiye Peter rero akaba ari umwe mu bashoferi cyangwa se niba ariko twabita abadurayive guide urakoze kubasura cyane wagize amahirwe yo kuba yatwara perezida Paul Kagame perezida w'u Rwanda nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame akaba na perezida wa Afurika yunze ubumwe yaramutwaye rero ndetse banamarana n'igihe cy'iminsi igera kuri ine yose yadusangije rero uko byari bimeze uko yiyumvaga ari kumwe na perezida uko yakiriwe na perezida ko yabonye perezida nk'umuntu benshi batekerezaga ko wenda ari umuntu ukankanye cyane ariko agasanga ko ni wa muntu uri ku rwego hejuru ariko nanone ucisha make yatubye icyo bisaba cya mbere ni uko niba ugendanye n'umukuru w'igihugu cyangwa se ukaba ugendanye n'undi muntu uwo ari we cya mbere ni discipline icya kabiri ni ukuba uri umuntu ucisha make burya utanavuga cyane ntekereza ko utavugaga menshi oya ukwiye gutanga umwanya umuntu ugategereza akakubaza aho kugira ngo ukomeze umubwira byinshi urumva ko rero ni mu gihe uzabona nawe uri kumwe n'umuntu mukuru cyangwa umuntu w'umunyacyubahiro nyaboneka ntugashyombe ugiye utegereza abanza akubaze mwumvishe rero ntabwo ari ibya buri wese kuba yarahuye na perezida twese tujya tumubona nawe amubona rwose anyuze hakurya ariko ukazavuga ngo waramubonye uyu we ntabwo yamubonye anyuze hakurya mugani wa murongo muri bibiliya we baraho bavuga ngo Mose yamubonye ikiganza bakavuga ati ariko Imana nge nzayihobera duhanganye Peter rero ngo yamukoze mu ntoki gusa ibyo ntoki ze ntabwo yatubwiye ko intoki za perezida zari zimeze kugeza ubu watubwiye ko intoki ze ni nziza cyane ariko ntiyabona n'imbi kuko ari mukunda cyane n'uko bivuga
Reka namwe ya mutwemerere tubashimire mwese mwamukurikiye ibiganiro bya bitandukanye bya Family TV. Nawe niba wumva ko hari ahantu wabaye mu star cyangwa se hari igikorwa kindashyikirwa waba warakoze cyangwa warakorewe, ntuzatinde rwose ugakire kuri Family TV kugira ngo tuzabashe nawe gutangaza ubuhamya bwawe. Mu buhamya nk'ubu habamo amakuru, habamo motivation nyinshi cyane, ukumva ko kuba yarabonanye na Perezida hari amasomo menshi yahigiye, ndetse arangije avuga ko amusaba ko aziga. Perezida ni umubyeyi, twizere ko azabimufasha. Chanel rero nawe unyemere ngushimire cyane. Urakoze nawe cyane, urabona ko Chanel nawe n'umukobwa mwiza cyane. Uzamugere mu gihe rugendo. Agomba kuza.